Nkurikije kabisa ukuntu numvaga i Kigali hameze, ntabwo numvaga ko nyine ari ahantu nk'aha ngaha mba ndi kubona. Navuye mu cyaro numva mpafitiye amashyushyu yo kuba nahagera, natunguwe no kugera Nyabugogo nkasanga ari isantere yo mu rugo, bimeze kimwe n'ahariya Nyabugogo. Nzababwira urundi rugendo nakomeje kugeza ubwo ntangiye kuba nakora umuziki. Kuhaza muri uko mutekereza ukuntu haza muri benshi, niko n'ibyo gukora nabyo ugera ikagukaranga, kuko babaye benshi man. Abantu i Kigali baricaye, abantu i Kigali babuze icyo gukora. Njyewe rero ukuntu njye nkurikije kabisa ukuntu numvaga i Kigali hameze, ntabwo numvaga ko nyine ari ahantu nk'aha ngaha mba ndi kubona. Numvaga ari ahantu hanini cyane ku buryo nk'umujyi wose kuwubona tu, nyine ahantu hose amaso uri kureba gutya aba ari umujyi nyine. Navuye mu cyaro numva mpafitiye amashyushyu yo kuba nahagera, noneho ahubwo natunguwe no kugera Nyabugogo nkasanga ari isantere yo mu rugo, bimeze kimwe n'ahariya Nyabugogo. Gusa nyine abantu bataragera i Kigali man, abantu bataragera i Kigali wenda ntibazahagere, yego hari abantu nyine Kigali byabahiriye, hari abantu i Kigali byabahiriye hababereye i Burayi man, ariko Kigali ntabirenze, wowe wibereye mu cyaro kabisa ntukagire ngo hari n'abo yagize imbwa. Kigali ni mbi iragatsindwa kuri bamwe, ariko hari abo yahiriye. Rero niba uri mu cyaro ntukumve yuko nyine tu kuba utaragera i Kigali ari ibi danger. Ubu tuvugana turi kuganira niho ndi, niho nibereye, ariko ntabirenze, ntabirenze. Ariko nyine ntarahagera, nibwo nahageze rero ndaza. Mbo ndaza ngeze Nyabugogo, umuntu wari unzanye abanza kundimanganya, ngira ubwoba cyane, ngira ubwoba cyane, nibwo nagira gutya, iby'i Kigali noneho itahamenyereye, ngo naragiye nsaba amafaranga, nagiye gusaba ubwiherero banca amafaranga 100 nyine numva nyine ni ndatangira kwibaza noneho igihugu ngezemo ari ikihe ndaga. Noneho nibwo na umuntu wanzanye phone yiwe nyine ndategereza, ndategereza, ku bw'amahirwe nagize nyine mbona araje, mbona araje. Noneho twaragiye turagenda, nkajya mbona noneho turi kurenga umujyi, nkajya mbona turi kurenga umujyi ahubwo turi kwinjira icyaro cya danger, noneho batamaye karabaye, bati se n'ubundi aha ngaha ngeze, n'ubundi mu rugo ndabibona, ariko nyine urebye usanga Kigali ikintu nakubwira wowe uri umunyacyaro, aho uri hariya mu cyaro kabisa, ikintu nakubwira ntago byagucira umwenda, ntago byagucira umwenda, kandi abantu bose ntago baguma ntago baza mu mujyi ngo bizavemo. Mu mujyi abantu bose uko batekereza kuhaza muri uko mutekereza ukuntu haza muri benshi, niko n'ibyo gukora nabyo ugera ikagukaranga, kuko babaye benshi man. Abantu i Kigali baricaye, abantu i Kigali babuze icyo gukora. Yagezemo abantu benshi nyine, ubwo urebye ni uko nta nzababwira urundi rugendo nakomeje kugeza ubwo ntangiye kuba nakora umuziki, bo kugeza ubwo nyine ibintu nyine bigeze aha ngaha biri uyu munsi kabisa. Ubwo rero tuze guhurira muri video.